Reka twongere tubahe yambo mwese abakunzi b'ibiganiro byacu kuri radio na televiziyo murage nkuko bisanzwe. Je mwumva kuri microphone ndi Fred Ruberwa, hanyuma kuri kamera zacu turi kumwe n'umutumirwa wacu uyu munsi twifuje kuganira nawe. Turagira ngo tumusabe atwibwire mu buryo nka bubiri mu buryo busanzwe bwa Kinyamurenge, hanyuma aze kutwibwira mu bijanye na domaine yiwe kugira ngo tuze kuganira twamenyanye ndetse n'abadukurikiye bamashe kumenya. Murakoze cyane. Nitwa Ntazika Nehemi. Mu buryo bwa mbere mwasabye kwivugamo nk'abandi mwene Mugeyo Yohana wa Ntazika, Ntazika wa Gasambi. Nagarukiriza aho ngaho. Tukaba tura abanyabyinshi mu nzu nto ya Basambi yo mwasebikabo. Ubwo ni mu buryo bw'umuryango. Ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'umukobwa basita. Twabyaranye abana bane, abahungu batatu n'umukobwa umwe. Bamuyomba ni abatuganyi, sogokuru yitwa Bisuka. Ndumva irangamimerere ndarirangije, irangamimerere ariyo eta civile. Ibijyanye rero na domaine, nize primaire amashuri abanza nk'abandi bose, ndarangiza nkurikizaho secondaire ariyo yisumbuye imyaka itandatu muri psychopédagogie, option ya pédagogie générale. Hanyuma nawe nize kaminuza mu ishami ry'amategeko, nabaje kwigira Lubumbashi. Ntibyagenda neza cyane, nza gukomereza mu Rwanda muri 1995 Université y'u Rwanda itangiye, ndangiza mu ishami ry'amategeko. Nyuma yabwo hano mu Rwanda niho turi, abantu barabibona. Iyo hari imyuga imwe iyo ugiye kuyijyamo bigusaba nanone gukora iyindi programme inyuma ya degree ya licence, ariyo bita diploma, diploma mu by'amategeko muri Institute of Legal Practice and Development kigo kibi Nyanza, bakakiwera diploma. Nyuma y'iyo formation nanone nakoze iyindi formation y'umwaka umwe ya specialization muri banking legal practice. Mirimo nakoze nabaye umwarimu mu mashuri yisumbuye muri Congo. Tugeze mu Rwanda ico nashize imbere no kubanza kwiga, ariko igihe nigaga nakoze n'ibindi twitaga ngo ni kumama. Ukiga mu gihe cyose uri étudiant à temps plein, kandi ukaba n'umukozi nanone, tukaba uri umu visiteur cyangwa se uri umu permanent nanone à temps plein. Nabaye mwarimu muri ibyo byiciro byombi. Nabaje kuba umu visiteur mu kigo cy'amashuri hano hafi ka rubanda, kigo cy'abakobwa umwaka umwe. Iyi ni imyaka ibiri nari umwigisha umwarimu igihe cyose, kandi ndi umunyeshuri. Nyuma yabwo ibyo birangiye ndangije na kaminuza, nakoreye leta nkora mu kigo cy'igihugu cyari gishinzwe inkiko gacaca. Natangiranye nacyo muri 2002 kugeza gisoje muri 2012. Nari umunyamategeko ku cicaro gikuru, ibyo mu gifaransa bayitaga icyo kigo bacye da service national de juridiction gacaca. Ndumva ari byo ngibyo. Murabyumva rero, ni byinshi mu by'ukuri, ariko mwumvishe ko byagiye bigaruka byose ku bijanye n'amategeko. Ni umunyamategeko, nibyo yize, nibyo yakoze, umuntu yovuga ko ari impuguke mu mategeko. Hanyuma niwe twifuje kuganira kuri uyu munsi wa none. Icyo tuganiraho nta kindi ni ibijyanye n'ibi bihe ubwoko bwacu, ubwoko bw'abanyamurenge turimwo, byo kwicwa, by'akarengane, byo gutotezwa mu buryo butandukanye. Turifuza kwifashisha amategeko kugira ngo dusesengure buriya bwicanyi, turebe icyo amategeko abivugaho, kandi cyane cyane turaza kwifashisha amategeko ya Congo.
hanyuma twinjira mu kiganiro ndagira ngo duhere ku kindu kijanye na nationality abagerageza kwica abanyamurenge cyangwa abagirira nayo muri bira twavuze bitandukanye kimwe muzo bitwaza ko umunyamurenge atari umukongomani bakavuga ko dafite nationality ya Congo ndagira ngo dufashe ugendeye ku mategeko utubwire kugira ngo umuntu abe umukongomani amategeko bivuga hiki nationality yo kuba umukongomani isabiki murakoze cyane ara kandi gatoya narinseze mu myirondoro yanjye nyuma yo gukorera ico kigo akirangije inshingano zacyo nabonye ko ari ngombwa ko njya mu rugaga rw'abavoka ubu ndu mu avoka kuva 2012 kugeza uyu munsi mbarirwa mu rugaga rw'abavoka icyo bita mu rwego rw'amategeko nyine ko ari baro di Rwanda ikibazo warubajije kijyanye n'impamvu abanyamurenge bicwa bakanagirirwa nabi mu buryo bose bagasahurwa muri Congo ko ababikora bitwaza ko abanyamurenge atari abakongomani icya mbere navuga kuri iyo ngingo ntabwo umuntu yaba umwenegihugu cyangwa ataba umwenegihugu ntakuriye kwicwa ntanahamwe uzasanga mu mategeko y'ibihugu byose bavuga ko umunyamahanga we agomba kwicwa cyangwa akagenzwa uko bashaka icyo ni kimwe iyo mu mpamvu batanga harimo iyo y'ubwenegihugu ko tarabenegihugu bakavuga n'izindi nyinshi zitandukanye ariko ubwo wafokasinze kuri iyi reka ariyo tuvugaho noneho reka turebe se abanyamurenge nta bashyitsi muri Congo cyangwa ntabenegihugu nk'abandi icya mbere dushingiraho n'amateka arabigaragaza ko nyese neza amateka urebye mu mategeko ya Congo nk'uko wabivuze duhereye ku itegeko nshinga rya mbere rya Congo ariryo ryitwa la constitution de l'Ouabou ne tegeko nshinga cyangwa se uko abantu bari abenshi bazi igiswahili ni ico bita katiba ni tegeko nshinga yo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa munani yo mu 1964 ivuga neza kubijyanye n'ubwenegihugu ni mu ngingo zaryo z'itegeko nshinga aho bavuga ubwenegihugu umukongomani uwo ari we mu ngingo ya 6 n'iya 7 y'iyo tegeko iyo ngingo ivuga ko umukongomani nationality cyangwa ubwenegihugu bwa Congo ari bumwe kandi bukaba butanzwe ku itariki ya 30 z'ukwa 6 mu gihe mu 1960 ariko abafatwa nk'abakongomani ari abantu babaye mu mipaka y'icyo gihugu kuko mbere urabizi ko Afrika itaragaburwa abantu baragendaga byari bigwe kugira imipaka ariko bakavuga ko imipaka abari amoko yararaho ngaho cyangwa amatsinda y'abantu le groupe ethnique n'ibindi bari kuri buriya butaka muri iyo mipaka yiciswe Congo mu 1000 ku itariki 18 z'ukwa 10 mu 1998 kwabo ngaba ari bo bakongomani iryo ni tegeko rimwe nabwira ko iri tegeko nshinga ryo muri 64 ni umwaka navutsemo 64 ni ryo rivuze ubwenegihugu data umzara yavukiye muri Congo se umubyara ari wose ukuru ntazika yavukiye gasambi yavukiye ukagenda ukagera kuri sebikabo icyo ni kimwe icya kabiri reka turebe iri itegeko ryo muri 72 mu 1972 naryo rivuga kuri nationality iryo mu ngingo yaryo ryagaruka ku ngingo ya 5 y'itegeko nshinga nabo basubira muri biri y'itegeko nshinga yo muri 64 ryo ryiso constitution de l'Ouabou rivuga ukaza mu itegeko rya 1981 naryo rikavuga ko nationalité ari imwe kuko igituma bagarukwa kuri nationalité imwe hari ibihugu byemera nationalité ebyiri ibyo nshatse kubinyuramo mu buryo bwihuse umuntu wese uzi gusoma yabyirebera hanyuma tuze kwitegeka noneho ryo mu 2004 rijyanye na none n'ubwenegihugu na nationalité riravuga ngo ariyo rinavuga noneho rigatandukanya kugira ubwenegihugu bw'inkomoko ukagira n'ubundi bwenegihugu noneho waronse washabye wahawe
iyo ingingo iravuga ngo muri mu ngingo ya mbere la nationalité congolaise est une et exclusive ni nubwe ne gihugu bumwe kandi bumwe rukumbi butabangikanywa nubundi elle ne peut être détenue concurremment avec une autre nationalité elle est soit d'origine soit soit acquise ugakomeza aho ngo ni bavuga ko ari bumwe gusa rumwe rukumbi rutabangikanywa kandi bukaba bwabo ari buri mu buryo bubiri uburyo bw'inkomoko cyangwa se uburyo bwo kubuhabwa aya bigakomeza iyo ngingo ikomeza kuvuga ngo none bagasesengura neza bagasobanura nationalité cyangwa n'ubwo bw'inkomoko n'ubuhe bavuga ngo e congolais d'origine toute personne appartenant au groupe ethnique et nationalité dont les personnes et les territoires constitués ce qui est devenu le Congo, présentement la République démocratique du Congo à l'indépendance. Ufite ubwenegihugu bw'inkomoko. Cyangwa umukongomani w'inkomoko. Ni umuntu wese uri muri imwe muri aya matsinda y'amoko yari ari kuri buriya butaka, abo bantu bari kuri buriya butaka, kandi bikaba byari bigize iciswe Congo, ariyo yitwa République démocratique ya Congo, mu gihe cy'ubwigenge urumva niba ubwigenge bwabaye muri 63 niba kuko navuze muri 54 mukuru wanjye nkurikira ubwa kabiri yavuze muri 63 kandi si we fura ya data urajya kuri data ujya kuri sogokuru ujya kuri sogokuruza ugende ukomeze gutyo none reka tugere ku itegeko nshinga Kongo igenderaho ubu ngubu ariyo tegeko nshinga ryo muri 2006 naryo rirabivuga neza mu ngingo ya 10 rikagarukwa muri biriya ziriya ari amategeko yindi yandi yavuze ahantu umuntu abari matanga reference cyangwa arangira abantu babikura kandi nziko benshi babizi kwa ngushaka gusoma abisome singomba kugenda mbisoma gusangagira ngo garuke gukora aka kantu nibukiranya abantu ko amategeko ya Kongo yose uko yakabayeho nategeko na rimwe ugendeye muri esprit philosophie yaryo wasanga ritemeza ko abanyamurenge ari abakongomani ngo kwitwaza ko abanyamurenge bakwicwa kubera ko atari abakongomani ntabwo ari byo icamere n'abakongomani ariko twongereho kikiremwa muntu cyose kitagomba kwicwa n'umunyamahanga n'umunyamerika uri muri Kongo ntakuriye kwicwa nuko atari umukongomani ariko noneho a fortiori abanyamurenge bo n'abakongomani impamvu rero bashingira bavuga babica ko atari abakongomani nta shingiro ifite impamvu yo kwica abanyamurenge bababwira ko batari abakongomani nta shingiro ifite tugendeye ku mategeko kuko maze kubisobanura kandi wabihereye mbere urumva 64 ukazamuka kugeza ku mategeko y'ubu ngubu igihugu kigenderaho ibi ngibi biragenda bidufasha kugira ngo twinjire mu kiganiro neza tumaze kumenya ko umunyamurenge afite nationalité congolaise ya Kongo afite uburenganzira kubona nationality si yo gusaba arayimerita mu mategeko kuko condition zose arayifite okay ndagira noneho tuje gatoya kubijanye n'imiyoborere amategeko avuga iki ku miyoborere ya Kongo kubijanye no kurindira abaturage umutekano ico ni cyambere nyemeranga ifatanye n'ikindi kivuga ngo noneho nitumara kureba ico amategeko abivugaho turebe uko noneho babishira mu bikorwa ese ubuyobozi bwa Kongo uko amategeko avuga niko babikora babishyira mu bikorwa niko barindira abaturage umutekano urakoze Fred leta igira inshingano kugira ngo yitwe leta hari ibyo iba yujuje hejuru yo kuba ibifite ubutaka ikoreraho ikagira abaturage ndetse ikagira n'ubuyobozi ariko none hariho ibyo ni bimwe mu byo leta igomba biranga leta ariko noneho akayongeraho na fonction za leta inshingano za leta arizo twita le fonction régalienne ubwo ngo iyo urebye mu mahame y'ubuyobozi leta ifite inshingano zo kwasura zo gushyiraho umutekano waba guhera ku buhanzi
nico gituma habaho diplomasi kuvuga ngo niba leta ifite imbibi imbibi z'igihugu zibazizwe hari umutekano uhanze akana umutekano mu gihugu ibyo byose birareba leta mu mutekano w'imbere mu gihugu hariho kurinda abaturage bose ntavangura ukabarindana n'ibyabo leta ikabera amaso uburenganzira bwabo ntiyagira uhohoterwa hariho nanone n'ubundi gushiraho uburenganzira bw'abantu nyine bw'ubugenwe n'amategeko ndetse no gushiraho ubutabera no gutanga ubutabera n'ibindi n'ibindi icyo izo nizo nshingano za leta none tubigarure kuri kiriya kibazo kuri kiriya kibazo cya cyo muri Congo nasi twavuga niba leta ishinzwe gucungira abaturage umutekano ikoresheje police muri gisirikare ubundi cyangwa mu kwintervena ari uko igihugu cyatewe ari intambara ariko umutekano w'imbere mu gihugu buri cyane cyane umushingano za leta mu gihe police itaba ifite ubwo bubasha nibwo izindi nzego nk'igisirikare cyazamo ariko igisirikare buriya ni gishinzwe cyane cyane kurinda ubusugire bw'igihugu mu gihe habayeho intambara nicyo gihe baye ariko ibijyanye n'umutekano wagati y'abaturage naraye nkurikiye na nibyo president Tshisekedi yavuze avuga ngo igituma atashize état de siège muri Sud Kivu mu bitandukanye irengo nuko ngo ari ikibazo hagati ngo yamoko nubwo tutabyemera hariyo n'imitwe za rede tabara turaza kubigeraho wenda ni imitwe y'amahanga muri ituri abalendu n'abahema nabo bararwana hagati yabo kuko iho yashize état de siège kandi naho hariho amoko ahanganye kandi uko muri biriya bice bya ruguru yashezemo harimo imitwe za DF nalo harimo intera hamwe niko muri Sud Kivu ariyo Red Tabara Forebu na FNL nabandi niba fata ko umutekano ari ikibazo hagati y'abaturage gusa polisi ibifite mu nshingano kuba yakemura icyo kibazo ariko none tureba icyo constitution ibivugaho ko wavuze ko tugenda tubigaruka ku mategeko nureba mu ngingo ya 16 yitegeko nshinga Congo igenderaho ubunyine ari iyo tegeko nshinga navuze ryo muri 2006 batarahindura ingingo ya 16 ivuga ko ikiremwa muntu ari ndahangarwa hanyuma leta ikwiriye kucyubaha kandi ikakirinda n'ibindi bigakurikiraho nubwo ngo leta ifite niyo ifite inshingano yo kurinda abaturage b'igihugu cyayo ikarinda abaturage n'ibyabo wareba rero muri Congo uko arabibajije Congo ntabwo ibyo bahereza kuko ibi byubahereza abanyamurenge ntibaba bari kwicwa ruriya rupfu bari gupfa inzego zirebera ziraho ngaho n'ahandi hose twibanze iwacu niko uragutera uburezi arabwibanza n'ahandi hose hari umutekano muke ni mu nshingano za leta niyishinzwe gukemura ikibazo cy'umutekano kandi kandi n'abaturage ariko ntibikora kubikora rero nta kindi ntabwo ari ukuvuga ngo nuko hatariho inzego leta ifite inzego zose kuva hasi kugera hejuru nta kuvuga ntibiterwa nuko nta mategeko ahari arengera uburenganzira bw'abaturage n'ibyabo ayo mategeko yose Congo ifite amategeko yose ariko igituma itabisha mu bitegeko mu bikorwa ntabwo ari uko idafite ibyo byose bidahari ahubwo ni intege nke za leta bigasa noneho nk'aho ibice bimwe leta atari biyoboye biyoborwa n'inyeshyamba umuntu wese witokeje akigira igitangaza muri ako gace bikagaragara ko hari absence total ya autorité de l'état nta buyobozi bw'igihugu buri aho hantu ari ahantu hadafite uwayobora uwo ari wese akahigarurira ni intege nke za leta ni intege nke z'inzego za leta ubuyobozi muri rusange hanyuma gatoya hari abavuga kuri iyi mitwe yitwara gisirikare muri Congo iri kwica abanyamurenge za Red Tabara n'indi mitwe itandukanye hanyuma mu gushaka gupfobya cyangwa kugaragaza kwambura uburemere ubu kwicwa kuri abanyamurenge bakavuga ko natwirwaneho
ari umutwe witwara gisirikare ndetse wigumuye kuri leta wiyongoye kuri leta utagendera ku mategeko ya leta nyamara izina twirwaneho bisobanuye nyine kwitabara kwirwanaho amategeko avuga iki kubijanye n'igihe umuntu yoba atewe mu buryo bwo kwirwanaho amategeko bivuga iki murakoze cyane icyo kibazo bajije kirimo ibintu bibiri harimo kwigumura kuri leta hakabamo no kwirwanaho duhere ku kwigumura arico twakwita insurrection mu gifaransa kugumuka n'ubwo ngo haba hariho impamvu icambere y'umuntu yigumuye kuri leta abarwanya leta ahirwanya ku mpamvu runaka ze wenda ashaka kugeraho so atarashaka guhira ku butegetsi cyangwa se nubwo atashaka ariko arashaka wenda guca mu gihugu n'urugero dufashe tie kuri zo mpamvu zombi se twirwaneho hari cyo hari impamvu ifite muri zo hari cyo ikora muri byo nk'ibyo icyambere twirwaneho ntabwo irarwana na leta ntabwo itera leta ntabwo irwanya leta iri muri leta ya Congo iri ku butaka bwa Congo ntiri kurwanya Congo ngo igendere guhira ku butegetsi ico ni kimwe nanone ntirimo irwana nubwo hari ikindi wenda utavuze uzumva ama declaration ya babembe bapfurero n'abandi ba extremists zindi ntagondwa bavuga ngo abanyamurenge barashaka gucamo ngo minembwe ngo bayego ba NX ku Rwanda mucyangwa ibyo ngibyo abanyamurenge baje kubikora babitumwe se n'u Rwanda bafite iyi nyungu yo kuvuga ngo bace mu Congo ntabwo barwanya Congo kuko ntibashaka guhereka ubutegetsi bwa Kinshasa nta nubwo bashaka gucamo Congo nkuko bavuga ikibazo cya balkanization ahubwo ibyo bakora no kwirwanaho icyambere cyo simbona kwabayeho kwigumura kuko nta mpamvu nimwe nta n'igikorwa na kimwe bakora kigaragaza ko ari kwigumura kuri leta insurrection mouvement insurrectionnel igamije no guhirika ku butegetsi cyangwa se gucamo igihugu rero ubundi mu gifaransa nico bita legitime defense nuko ngo uyu muntu atewe agaterwa ari inzego zishinzwe kumurinda nta mpamvu na waje guhangana n'ibikurwanya kandi ufite kurwanirira ariko iyo nta nzego zihari amategeko yemera ko wakwirwanaho mu kwirwanaho bareba ibintu hari ibintu birebwaho nuko ntiwavuga ngo wirwanyeho utatewe nta menace nta kintu cyari kikugarije hari ikintu kije kikugarije hari ikintu kiguteye hariho atake cyo ni kimwe iyo habayeho atake none irya atake yakagombye kuburizwamo na rwa rwego rushinzwe kugira gute kukurinda iyo rutabayeho biragusaba wowe noneho kwishyira mu mwanya wa rwa rwego ukugira ngo uburizemo ya atake yakoje ariko twita riposte uvuga ngo ikirebwa muri legitime defense mu kwirwanaho bareba uko imbaraga z'icyo cyagukije iyo menace ikuri imbere si imbaraga ukoresheje ziri proportionnel zirangana niko kuri bavuga ngo iyo uzareba ihabaye nk'imyigaragambyo ukabona wenda nka police ikoresheje ibitwaro biremereye kandi abaturage barimo bakoresha ni manifestation ni ukwigaragambya bisanzwe bo mu mahoro niko bavuga ngo uwafashe inyundo kwica isazi wakoresheje inyundo bitari ngombwa n'ubwo ngo nubundi tubijyane none aho na ruye nari ntanze nubundi iyo habayeho kwirwanaho ugomba gukoresha imbaraga zijyanye n'uguteye n'ikiguteye uko iko kiri none twarewe ngo se twirwaneho ikoresha imbaraga mu kwirwanaho imbaraga ikoresha ifite imbaraga z'umurengera kuruta none haba uwo muteye nk'uko waterwa mu rugo umuntu aguteye mu rugo aje kukwica akabazanya inkoni cyangwa ikibando nawe wari gukoresha inkoni ariko umuntu ntiyazana ikibando gukoresha imbunda ibyo niko bayota iyo ukoze ibyo bintu kuba wirwanaga hariho icyo cyago kije kiguteye nawe ukakora uburyo bwose kugira ngo kiburizemo nubwo wakwica wa muntu birambure igikorwa ukoze wisha umuntu kandi kwica umuntu ni icyaha ariko kubera ko wirwanagaho ukamutanga kugira ngo
watagutanga akakwica wowe ukamwica byambura icyo gikorwa ikosa bwa buremere bw'icyaha mu mategeko amwe nk'amategeko y'u Rwanda iyo wabikoze legitime defense yegurahanwa ariko uhanwa gahoro ntabwo uhanwa nk'umuntu wabikoze atirwanagaho asinashobora kureba amategeko ya Congo ariko amategeko y'u Rwanda burya yegeranye na kuko inkomoko n'imwe ni mu Bubiligi directement no mu France nubwo ubwo abantu bagenda babihindura bagira kwabyo no kuvuga ngo hagomba kuba arugumwe no tukarebwa se umuntu twirwaneho abanyamurenge barukure gutega amajosi mayimaye ngo ibateme bashire red tabara ibateme ibanyage bashire nabande bari abo FN na forebo iyo nzego z'igihugu zishinzwe kurinda zitabikoze ufite inshingano zo kwirwanaho nanone ibingibi reka tubitandukanye n'iyindi notion yo mu mategeko ijyanye n'ibintu ibyo bita surrender justice soi-même kwihanira kwiha ubutabera mu mategeko nta muntu n'umwe wemerewe kwihanira ibi biratandukanye na legitime defense no kwirwanaho kuko byo harabashobora kuvuga ngo no kwihanira ariko ntabwo ari byo kwihanira no kuvuga ngo umuntu yagukoreye icyaha bisanzwe hanyuma ukagenda wewe ukaba ahubwo umushikiriza inzego zibishinzwe ukamana umuntu araje umurima wawe ari byo ubujura ni icyaha aho kugenda ngo umurege unatange n'ibimenyetso ko yakwibye noneho bamuhane bakurikije amategeko kuko amufata ukamukubita cyangwa ukamufunga ibyo ngizo no kwihanira bitandukanye no kwirwana kwirwana nuko aba ari icyago kibakije noneho inzego zishinzwe kukurinda ndeze ibikore wowe noneho ukaba wagira gute wafata uwo mwanya ukirwanaho wagira amahirwe ukamutanga ukaburiza mu icyo cyago ukabaho kandi yakurusha imbaraga akaguhitana nyine ntakundi ya murakoze cyane metre hanyuma ndifuza ko utubwira kuri ibi bijanye n'ibimaze iminsi bivugwa ubwicanyi bukorwa abanyamurenge bamwe batindije genocide bakemeza kuri genocide bagendeye ku mpamvu kandi za nezifatika abandi tino n'ubwicanyi busanzwe ndagira ngo noneho dusesengura ubwicanyi bukorwa abanyamurenge dukurikije amategeko ubu bwicanyi bukorwa abanyamurenge mubona ubwicanyi busanzwe cyangwa mubona ubwicanyi buganisha kuri genocide murakoze cyane Fred kuri icyo kibazo nuko ndafite ububasha n'ubushobozi bwo kwemeza genocide ariko nari kuva hangaha mbyemeje kubera iki hari ibikorwa bikorwa mu gukora icyaha bigize genocide ibyo byose iyo usesenguye hariya sirimu sikabiri abantu bagize n'iminsi babivuga usanga byuzuye iyo hariho umugambi wo kwica abantu runaka bafite ikintu kibaranga bisangije ubwabo ukagira umugambi wo kubarembura kubatsembaho cyangwa se bamwe muri bigice cyabo uwo mugambi uhari iyo ni genocide baba ari ubwoko bushingiye ku bwoko baba bishingiye ku idini baba bishingiye ku gace batuyemo ikintu kimwe muri ibyo byo ndi kwanga kubitinda kuko abantu bameze babivuga ikindi kizamo abantu batari mu kuvuga muri kino gihe buri genocide ni icyaha cya leta ntabwo umuntu gusa w'umuturage cyangwa abaturage cyangwa umutwe runaka w'abaturage wategura genocide udashyigikiwe na leta nuko ngo niba abantu runaka bavuze ngo reka turimbure abantu leta ifite inshingano zo kugira gute niba itabashyigikiye noneho gukumira bwa bwicanyi ariko noneho niba itabukumiriye nuko ngo nayo iri muri wa mugambi abantu bakunze kuvuga nyine ibyo by'umugambi kurimbura abantu igice kimwe ibiki biba byose bivugwa ariko ntibe pengle tibashe mwaka kandi kuko genocide ari icyaha cya leta genocide itegurwa na leta genocide igashyirwa mu bikorwa na leta nubwo yakwifashisha imitwe ufashe urugero nk'u Rwanda hari interahamwe
ariko burya ni leta y'u Rwanda yabize iyo leta itaza ko bibirimo iba yara burijemo interamwe tizice abatutsi ngo barenge miliyoni 1,800,000 nkuko amaraporo amwe abivuga abasirikare ba leta ya Habyarimana bafatanyaga na interamwe twabireba muri Congo mu gace ka Kimurenge ibyo abanyamurenge bari gukorera uriya mugambi wo kuba kandi sitwe tuwuhimba sitwe tuvuga bonyine barawuvuga mu audio yabo mu video yabo intagondwa zo muri Congo bavuga ko bazica abanyamurenge bakabamara cyangwa bakabirwa no mwihugu hanyuma icyo ni kimwe hari uwo mugambi wo kubamaraho hanyuma wareba nanone inzego z'umutekano harimo polisi n'igisirikare cha Congo ukuntu gifatanya n'iriya mitwe bakabaha ibikoresho ntibayirwanye ahubwo bakayishyigikira mu gutera abanyamurenge niyo igaragaza ko ari leta irimo anajuje avuze ko genocide ari crime ya leta ari ibyaha bya leta icyo ngicyo cyo ndahamya ko ari genocide tugendeye kuri kuri definition cyangwa kubisobanura bya genocide nibiyigize none urebye amategeko ya Congo iyo urebye ari ama nitujya mu masezerano mpuzamahanga kuko biriya byose ibihugu bigize umuryango w'abibumbye ari amasezerano bayashyiraho bamara ibikuye muri ayo masezerano bakabizana bakabishyira mu mategeko y'ibihugu urebye nifashishije itegeko rishobora kuba ryarahindutse itegeko rihana ibyaha code penal ya Congo narebye nsanga harimo menshi ariko yose ashingiye ku itegeko teka decret loi zo mu kinyarwanda bitite itegeko teka iyo ya kuri 30 zo kwa mbere 1940 ni aya mategeko yandi yose hana ya Congo niryo ashingira agenda rihindura yabanye ko ari ngombwa iri nifashishije niryo muri 2016 hashobora kuba harabayeho izindi modification nyuma ariko si mpamya ko ibingi bibabi babihinduye izi nkingishobo ko zarahindutse cyangwa zitaranahinduka ni urebye bihe biri mu ngingo y'iryo tegeko mu ngingo ya 2021 cyangwa 2021 mu kinyamurenge navuze no kwitwara kuri ururimi nagiye mbona amakritike anava ngo yavuze ikinyarwanda cyane tutafe normal iyo ni umaze imyaka 2027 2027 mu gihugu urumva ko iyo influence y'ururimi biraza irabivuga neza kandi iyo urebye Congo mu mategeko harimo amategeko ahana genocide ingingo ya 2021 yiri tegeko tumaze kuvuga irabivuga ikadefinisa del genocide cyaricyo ikanavuga nibikorwa bikorwa mu gushira iyo genocide mu bikorwa kuko ubundi genocide ubwayo sigi nini genocide ni wa mugambi wo kurimbura abantu ariko ibikorwa mu kurimbura abantu harimo kwica harimo kubasaba harimo kubatwikira harimo gufata ku ngufu ibyo bikorwa byose nibyo biconstitute le crime de genocide byose birimo birakorwa iyo ngingo ikagenda yamara ikanavuga ku iherezo ryayo ikavuga igihano gitangwa igihano gitangwa ni igihano cyo kwicwa ntabwo ari igihano cy'urupfu nabyo tubitandukanye iyo bavuze ngo le crime contre le crime de genocide est puni de mort niko muri tegeko handitse uvuze ngo ni igihano cy'urupfu nange nzapfa kose nzaba mpanwe oya ahubwo ni igihano cyo kwicwa ngo uhamwe n'icyaha ngo agomba kwicwa bakamwica nk'igihano atari urupfu rusanzwe kwemeza genocide nk'uko natangiye mbivuga ntabwo ari buri muntu cyangwa se abantu babyemeza bigomba kwemezwa n'amahanga ni procedure ndende kuvisi yabaho wagiye yabaho ubwicanyi butandukanye ariko genocide zimaze kwemezwa ni nka zitatu gusa mu isi harimo iy'abayahudi harimo n'iy'u Rwanda ariho sinibuka iyindi ahubwo ngo dutegereje kwizemezwa nabo turi bo sinzi ko ari none n'ejo tugomba kubiharanira tugakomeza kubivuga
tukareba ko ari watwumva bikagenduka mu nzego zibishinzwe ariko nge nkavuga ngo nubundi hariwo nubundi icyo dukeneye no butabera twabona ubutabera abahana bari abantu ko badukoreye genocide ni byiza cyane ariko bitakozwe nanone twabona ubutabera kuko hariho ibindi bintu bibiri bijyanye nabyo byibyaha bihanwa kandi biri mu mategeko ya Congo bya nahanwa mu rwego rumwe na genocide hari icyo twita ibyaha byibasiye inyoko muntu crime contre l'humanité na genocide nubwo ari crime contre l'humanité ariko bayitandukanya n'izindi crime contre l'humanité ariko bibigize ugasanga ari bimwe ni inyito igihano ni kimwe ni igihano cyo kwicwa hakabaho icyo bita crime de guerre nabyo uwashaka gutanga Congo ishaze igize ubushake nubwo genocide yabitaremezwa ko abanyamurenge barimo bakorerwa ba genocide kandi ukurikije n'imvugo za president nta nubwo ya mbona yasaba amahanga ko bemeza ko abanyamurenge barimo bakorerwa genocide ari wushize kubarinda ntabarinda akavuga ngo ni ngo namakimbira naragati yamugo kubera ko ngo aborozi ngo amatungo yabo yonera abandi urumva ngo azigera asaba ko byemezwa gukora genocide ariko noneho ibirimo bikorwa ni crime contre l'humanité ubutabera bwa Congo ni buturenganure ni crime de guerre ibyaha byo mu ntambara urebye ibyo ibintu byombi biri muri statut y'urukiko rwa gisirikare rwa Nuremberg mu 1945 niho babidefinisa neza ariko bikaza biri mu mategeko muri iri tegeko nababwiye rya Congo rihana genocide iri mu ngingo 221 crime contre l'humanité ni ingingo ya 222 crime de guerre ni ingingo ya 223 ibyo byose bihanwa kimwe genocide ihanwa kimwe nibyo nibyaha byibasinyo ko muntu na igano kimwe nibyaha byo mu ntambara niba genocide itemero ubutabera bushobora gutangwa abanyamurenge bakarenganurwa hahanwa ibibyaha kuko ari byo mu ntambara arimo kwica harimo gufata ku ngufu harimo ari byibasinyo mu nyoko mu mubiri kandi birimo birakorwa ari aho gutegereza wende kitazaza kandi hariho ibihari bishobora gushingirwa abantu bakarenganurwa nkumva ko abantu bakwire no gusaba ico dukeneye no ubutabera icyo dukeneye sinyito y'icyaha nubwo nemera neza ko ibigize genocide nashizemo iri elema yuko ari crime de leta irimo ariko icyo dukeneye cya mbere ni ubutabera bahanwa bahaniwe genocide barimo badukorera ko ibikorwa byujuje ibisabwa byose bahanwa bahaniwe ko ari bakora ibikorwa by'ibasinyoko muntu bahanwa ariko bakora ibyaha byo mu ntambara kandi bihano ari bimwe kwa njyewe ku bwanjye naruhuka kandi navuga ku munyamurenge arenganuwe unarebye n'ibihano birangana ni igihano cyo kwicwa amategeko ya Congo abiteganyiriza reka twongere tubibutse ko turi kuri radio na televiziyo Murage hanyuma ko turaganira ko turasesengura ibijanye n'ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge dukoresha amategeko turi kumwe n'inzobere Maître Ntazika Nehemi niwe tuganira kugira ngo dufashe gusesengura akoresheje amategeko burabwicanyi tugenda tureba ico amateka bivugaho hanyuma metre hari cucorejeho uvuga ko dukeneye kurenganurwa dukeneye butabera none se kumunyamurengo yari kuregeraho ari leta kandi ukaba watugaragarije ko leta ifite ukuboko muri burabwicanyi umunyamurengo yaregera hehe amategeko ategeka iki mu gihe umuturage weri kuregeraho afite uruhare mu kumwica urakoze ico ni kibazo gikomeye kandi nyine ni igisakuzo gikomeye urumva uwo wa gatakintu uri mu kwica uwo wakareze ni uregera icya mbere ntabwo twa nubwo bimeze gutyo ntabwo twareka burya iyo wakakurengeye atarabona ko ari ngombwa kukurengera n'ubundi nto kandi ari wowe ugufite ububasha ukomeza kumutakambira ariko nanone ibibyaha kubera ko ari ibyaha mpuzamahanga ni nabyo nasho gituma dukora ibingibi mwagize neza kudutumira tugenda turaza no kubashimira hari abandi bandika
hari ibiganiro bitangwa bitandukanye hari abakora ibindi bikorwa bitandukanye ibyo byose kuba ari kugira ngo habeho guhwitura no gukosa igitutu inzego bireba kugira ngo umunsi umwe zavuga ati nyamara nyamara ibintu tutabirebye neza byazadukoraho turakomeza gutakira Kongo ariko tunereka amahanga ko leta ifite inshingano zo kurinda abanyamurenge n'ibyabo itarimo ibikora ahubwo ifite uruhare mu kubica amahanga twebwe icyo gitutu iyo pression dushira kuri guverinoma ya Kongo ubwo busabe bwacu Kongo itumva kuri uno munsi hari umunsi umwe amahanga yabyumva iyo kabari yashira pression kuri guverinoma ya Kongo ati kwa abaturage barimo bicwa ntugire icyo ukora bo bafite ijwi hagiye batuvuganira bigakunda cyangwa se bakagira nubwo babona neza nkuko tubibona ko genocide irimo ikorerwa abantu inzego zibishinzwe zikabikorera ubuvugeze icyo gihe bikemeza byemejwe ubwo byafatwa mu maboko noneho na n'umuryango mpuzamahanga community international oni bagashiraho inzego zishinzwe guhana ibyo byaha mu byo kuri ni ikibazo kiri complexe kigoye gusubiza ariko nuko niko mzumva no gukomeza kuvuga nkawa mugani bavuga ngo utarumya ntakurura intoki mu rujyo uyukaranga kabemba ibiyobe cyangwa se ubunyobwa muri izo mvugo zose kalanga iyo bitaruma nyine ukomeza uhindura utya kugira ngo bitanashire nkuvuga ngo uwo mubwira ikindi kandi ni ukugaragaza akarengane nyine mu gihe cyose utarimo udashobora kugaragaza akarengane kawe nta nubwo kamenyekana ariko turakomeza tukagaragariza leta ya Kongo niyo ya mbere ama action yose ibikorwa byose byose abantu bakora ariko tunagaragariza amahanga ko ibimwe bikorwa hari yabitagamuze gukorwa biri mu nshingano za leta ya Kongo ariko nanone biri mu nshingano z'amahanga nuko niko mbyumva murakoze cyane ngira ngo ico ngico ushorejeho umuntu yogihuza n'ibikorwa bimaze iminsi bikorwa hirya no hino ku isi aho abanyamurenge bari twabonye muri Amerika twabonye mu Burayi mu bihugu bitandukanye by'u Burayi bakora ama manifestation cyangwa se myigaragambyo iri Pacifique ibi bintu bifite contribution yihe mu kugaragaza akarengane k'abanyamurenge narinze kubimbaza narinze kuri bubimbaze mu byukuri ni twari tumaze kubivugaho icya mbere ni uburyo bwo kumenyekanisha akarengane n'ubugome abantu barimo bakorerwa kugira ngo n'abatabizi babimenye n'ejo hatazagira uzitwaza ngo ntitwabimenye icyo ni kimwe ikindi kandi harimo kosa igitutu ababishinzwe inzego z'ubutegetsi kugira ngo zibe zafata zibe zashakira ibisubizo ibibazo bihari aho ngo mu kumenyekanisha burya n'abafata ingamba Kongo yo warabize ariko amahanga ntabizi kandi mu bashobora kuvugana n'abanyamurenge amahanga arimo biriya biri mu rwego rwo kumenyekanisha ibirimo bibera hariya bifite agaciro cyane nge ndabishyigikira kandi ndabikunda abafite uburyo bafite umwanya bajya mu muhanda bakamanifesta bakagera naho bagera buriya abantu bagize ubumva arababwira nawe ijuri rikazagera handi udafite ubwo buryo akaba yaje imbere ya kamera nkamwe mufite izi chano zitanga makuru nabwo ubwo nubundi buryo bwo kumenyekanisha ndetse nabandika hari abantu bandika amarticle yewe twakagombye kurenga naho ngaho tugakora tukandika n'ibitabo bigaragaza bire buriya ni uburyo bwose burya uhiriye nyine mu nzu ngo ntabwo rwapfunda imitwe reka dukoreshe izo nzira zose hari igihe tuzapfunda umutwe ahantu akaba ari haturuka igisubizo ariko bifite kumenyekanisha akarengane bifite kumenyekanisha ubugome abantu barimo bakorerwa kugira ngo n'inzego zibifite mu bubasha cyangwa zifite isho zakora zibimenye niba atakora ibyo bagomba gukora ibyo birabereye ariko atavuga ngo victim ntacyo yakoze uri uyu victim ukora biri mu bubasha bwa mushingano zawe ibintu ukabirekera abandi ngende hamya ko biriya bitabura icyo bitanga kandi hari ibyo bitangiye kwigaragaza hari igihe batangiye basakuza bagira gute bavuga
umuntu agahaguruka ari akavuga uko yumva atazi uko byagira ingaruka ariko abantu batangiye kubigaragaza hari abantu bigenda bica intege ubona umusaruro ukomeye uherutse kumva bitakwira yimukoza mulonge cyase aheruka ryari nabandi nabandi abandi twatinya kubavuga uko bagiye bagaragaza bagiye babagaragaza imvugo zihembera ubwicanyi n'urwango banga abanyamurenge ariko abantu batangiye gukora ibi bikorwa nabo bigaragaza ibiri kuba bari bavuga ati nyamara bya bintu byagira ushoboraga gute kudukoraho bibaca intege kandi nawo umugomo umuci intege uba numwe mu misaruro bifite akamaro murakoze cyane rwose metre ku busesenguzi bwiza mwadukoreye kubijanye n'iyi ngingo muzu kuri turabizi ko abantu bo kwibaza ibibazo byinshi kubijanye n'amategeko babihuza n'iki kibazo c'abanyamurenge ubwicanyi bari kuri abanyamurenge ariko nanone nditwo bivuga byose mu tubimare uretse ko abantu bagenda bakora amasenshoni atandukanye kugira ngo tugere kugerageza kugira ku ngingo zitandukanye tugushimire ku mwanya wawe hanyuma nanone mu kiganiro dukomeza kwihanganisha abanyamurenge aho bari batandukanye hirya no hino n'uyu munsi numvishe ngo kugegera abanyabonge kubanyaginga murumva ko nibindi biba umusubirizo umunsi ku munsi ariko nkuko wabivuze abantu ntibacicike ndagira ngo niyo umuntu ashize akantu kuri status ngo save murenge abakoze ubuvugizi bukomeye status ya ukoresha ubwo turi kubwira abadukurikiye bazakurikira ibiganiro save murenge kwishyira kuri status ni message ikomeye ku mahanga n'ubire babitekereza akavuga atari ku bibindi bimeze gute akaba yo kubaza kubujya karengane k'abanyamurenge kamenyekana tugana ku musozo w'ikiganiro cacu reka tuguhe umwanya n'ubundi wavuze ko yabijambo gishimwe kuri iyi platform kuko turabizi ko ibiganiro by'umurage urabikurikira urabikunda hanyuma ni na message waho umunyamurenge wese muri bibazo turimo ijambo gihumure kugira ngo tugane ku musozo w'ikiganiro cacu murakoze cyane ruberwa reka manze mbashimire rwose mwakoze kuba mwarengeye mwahisemo mukantumira soko ari ngiyewe ufite ubumenyi ariko ni ikiganiro n'undi wari wese afite icyo yabivugaho ariko nokugira ngo tugerageze kugaragaza nyine ibiri gukorerwa hariya abazabyumva tuzi ko nubwo tutabikoze mu gifaransa mu cyongereza se ko bakizi ariko dufite n'abantu benshi bumva uru rurimi mwakoze cyane ndabashimiye ibiganiro byanyu ndabikunda iyo mfite umwanya ndabikurikirana nagiye nkurikirana nabonye wowe ubwawe ibyo ukora ikiganiro mwakoranye na Richard cyiza ari ikiganiro mwakoranye na Dr. Gisaro naragikurikiye ari ikiganiro mwakoranye na Ndaruhuye Claude nawe ni wowe mwakoranye ni mugenzi wawe nibindi ubwo mvuze bimwe mu byo nakurikiranye mukora ibiganiro byiza kandi byubaka ndabashimiye mukomeza n'ikindi gihe mwazadukenera turahari twavugana umwanya ubonetse wari tukaza tukavugana icyo ni kimwe cyo gushima kandi mbona mugaragaza gukora mu buryo buri professionnel hanyuma ku bwoko bwacu ubwoko bw'abanyamurenge ndabanza kwihanganisha no guhumuriza abantu bari hariya mu by'ukuri bari mu kaga ariko n'abantu bo bwo gushimirwa mbere na mbere kubera ubutwari bagaragaje kuko aho guhungira harahari hari n'abahunze ariko hari abantu banze gusiga gakondo bakumva ko batayisigirira ni umukingi munini bafashe ni ubutwari bagomba gushimirwa hanyuma bumve ko turi kumwe ibi turimo tuvuga no gutabaza no kugaragaza ko barimo bicwa bumve ko batari bonyine ko bari kumwe n'abana babo aho bari hose bahumure kuko n'ubundi nyine iyo witangiye igihugu ubura intwari baca n'umugore bakavuga ngo wanga kwemenera igihugu imbwa zikanywera ubusa buriya bararuta benshi bahumure turi kumwe nabwo kuba bo bari hariya ari ushobora kuvuga ati se ko wari kuvuga ari ahandi ibyo nyine ni ibihe byabigenye kandi kuba twese tutari hariya nibwira ko nabyo hari umumaro bifite hari ibyo twari gukora twese turi hariya ndanemera ko bimwe mu bikomoka kuri ari ubukehwa
bari kwasiga abasazana bakecuru na bana bakiri batoya iyo tuza kuba twese tukiri hari kibira bibazo ne byariko ariko kubera ko ibihe byageze abantu bagatabanyika nabyo bifite ico bi bimase ahanumva ko bakomere bashikame turi kumwe natwa aho turi habari hano ari nahandi ko twakwiriye isi yose buri muntu ahwari nonongeze kuba tari hariye nyuma yo guhumuriza ababyeyi abavandimwe bari hariya kandi tubabwira ngo bakomere turi kumwe nkaba nasaba abantu aho bari hose buri muntu gutanga uruhare rwe mu byashoboye niba ari uburyo materiel uburyo bw'ubushobozi tubutange niba ari uburyo bw'ubuvugizi tubukore ubuvugizi bukorwa mu buryo butandukanye uko twagiye tubivuga nkumva nasohoreza ahangaha mvuga ngo kandi kizadushoboza gutsinda rwa rugamba ni kimwe nuko tubumwe ari uri muri Congo Congo hatandukanye ndetse ni murenge bwaho ari abari mu mahanga twese dusenyera umugozi bwe kuko burya bumwe n'imbaraga nubwo turi bake kuri ariya moko yadukoraniye na leta ndetse rugeretse ariko tuzanesha kandi tuzatsinda kuko nta mpamvu bafite yo kutwica kandi ukuri gutsinda ikinyoma murakoze murakoze cyane metre ku mwanya wanyu ndetse no ku ijambo gihumura utanze ku bwoko bw'abanyamurenge hanyuma dushimire bakunze ibi biganiro byacu mudukurikira muri hatandukanye hirya no hino ku isi mu migabane itandukanye nk'uko bisanzwe tubashimire rwose hanyuma tubabwire ko ibiganiro byacu byakagaruka tubabwire ngo amahoro y'Imana abandi namwe murakoze cyane murakoze namwe kandi umunsi mwiza murakoze I